amani kankakaboko nako bakagaca yewe rero hashize umwanya munini butangiye kwira abantu barimo baryamiwe na niyo mirambo bakeya bashoboka nibwo numvise bavuze bati tugende tuve hano kuko nteramwe zari zimaze kuvuga ko zizagaruka ejo mu gitondo zikaremamo abakiri bazima cyangwa se zikanabasukamo esanse hanyuma katerepurari kazi gatwara iyo myanda ikayishyira aho imyanda yari igenewe. Ubutumwa natanga ku rubyiruko ni uko barinda ibyagezweho, icya kabiri bakajya mu itorero, utarajya mu itorero akarijyamo kugira ngo atange umusanzu hatazagira uzanga mushuki agoreka amateka. Amani kankakaboko nako bakagaca yewe rero hashize umwanya munini butangiye kwira abantu barimo baryamiwe na niyo mirambo bakeya bashoboka nibwo numvise bavuze bati tugende tuve hano kuko nteramwe zari zimaze kuvuga ko zizagaruka ejo mu gitondo zikaremamo abakiri bazima cyangwa se zikanabasukamo esanse hanyuma katerepurari kazi gatwara iyo myanda ikayishyira aho imyanda yari igenewe. Ubwo amagara burya arakundwa kubera ko numvaga nkiri muzima narahagurutse mbanza no kugwa nari navuye n'amaraso menshi nabanje nikubita hasi ariko ndongera ndahaguruka ndagenda njyana n'abandi. Hari umumama umwe wakoreraga Kicukiro wacuruzaga mu isoko yari afite umwana muto niwe nagiye nkurikira kuko mu by'ukuri muri ibyo bice nari ntarahagera nubwo nabaga Kicukiro ariko abana icyo gihe mbere ntabwo abantu bakundaga kugenda cyane ku buryo nabaga narigeze no kugera aho ngaho i Nyanza. Rero naramukurikiye ariko arambwira ati umwana yaragaga cyane kubera no gusonza arambwira ati wowe genda wihishe ukwawe nanjye nihishe ukwanjye kubera uyu mwana ashobora gutuma twese dupfa. Niko byagenze ndagenda nihisha mu gihuru nawe yihisha ukwe ariko nta n'isaha yashize batamuvumbuye kuko n'imbwa zabo zavumburaga abantu. Numvise bamwishe umwana arira ndavuga ubu ni njyewe ugiye gukurikiraho ariko kubera uburyo nari navuye amaraso menshi nagize inyota cyane ngira inyota ntaragira mu buzima ndavuga nkumva ko ningaruka Kicukiro aho twari dutuye nimpagaruka wenda uwo hari umukozi umwe twari dufite ava muri eto asubira mu rugo uwo nguwo numvaga wenda yanshakira n'amazi nkamwe. Njyewe rero narakomeje ariko nkakomeza ngenda nijoro kuko ku manywa sinari gutinyuka kugenda. Ubwo naragiye nza kugwa mu itsinda ry'abantu urebye bari bahunze Inkotanyi ariko njye sinari nzi ko n'Inkotanyi zageze hariya ku i Nyanza nari mu bice bya Karembure naravuye mu mirambo naziguyemo naguye muri abo baturage ariko mbagezeho mbanyuze uruhande ntanababonye hari ku muhanda ahantu bari abagabo barimo niba aribo barindaga abo bakecuru n'abagore n'abana bari bahari bahita bamanika imihoro njyewe nahise manika amaboko bacana itoroshi babona narakomeretse mfite ibisebe ndanuka amaraso imyenda yaratangiye kumboreraho nanjye ubwanjye ninukira ubwo namanitse amaboko barambwira bati urava he urajya he maze bamaze kumbona uko meze nababwije ukuri nababwiye njyewe nari mu mirambo y'abantu biciwe i Nyanza ubu nyine ndimo ndashaka ukuntu nagera aho nabaga kugira ngo nibura nywe n'amazi kuko inyota iranyije. Barambwira ati
uri umutesi koko urashaka amazi ati n'amazi arakwiyicira bata amazi ubwo bahise bambwira ati amazi ngayo hari ijerekani sinzi n'uburyo yangeze ku munwa amazi nywa amazi menshi barambwira bati n'amazi ubwayo arakwiyicira ubwo nahise ngewe nashimye Imana ko mbonye ayo mazi kuko ndi muri ibyo bihuru imvura yaragwaga nkararama kugira ngo amazi angwe mu kanwa ariko ntabe ntagire icyo amarira cyane ariko nibura iminwa nkumva ibobereye ubwo ayo mazi narayanyoye mu gitondo cyaho nko mu masaha 11 n'igice kuko bo barambwiye bati ugize Imana iyo ugera kuri bariyeri hari bariyeri ikomeye y'abasirikare n'interahamwe aho hafi barambwira batugize Imana iyo ugera kuri iyo bariyeri nta wari guhita unapfa ariko kugira ngo wenda nabo batarahise bagira icyo bankoraho simbizi ni Imana ariko nabwo narababwiye barambaje ati ese uruwahe ndababwira nti nubwo nabaga Kicukiro ntabwo ariho mu rugo nari umukozi wo mu rugo ndababwira nti n'ubusanzwe mvuka mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru ndababwira nti mvuka mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru njyewe nuko nakoraga mu rugo rw'abatutsi ntabwo ndi umututsi nicyo kora mama ni umututsi ariko papa wanjye ni umuhutu baravuga ati birashoboka ko twaba twari tugiye kwihoyekura ngira ngo nibwo boroheje baravuga bati tube turetse tubanze kugutanga muri raporo hanyuma nibo bafata umwanzuro barambaza tese abasirikare uzi nibande hari abasirikare bajyaga basura uwo marume iyo wagarize mu karere w'abaguzwi rero bari bamuzi ku ubona ko ari inshuti nibona avuze bumva na abantu bakomeye baravuga bati uyu mwana dushobora kuba ari mu bacu njyewe rero ubwo nuko byagenze mu gitondo cyaho nibwo baje abakuru baje bahita bamubabwira uburyo nahageze mu gihe barimo banyibazaho banyigaho nibwo baharasha amasasu aho hantu hari hakambitse abantu birashoboka ko yaba ari inkotanyi zaharashe barashe nibwo abantu batangiye kunyanyagira ariko radio RTLM nayo bari bafite amaradiyo bakababwira ati musubire mu ngo zanyu inyenzi twazitsembatsembye ntabwo bakongera bakisuganya njye rero nabwo umukecuru numva ko yashoboraga kungirira impuhwe ndamubwira nti waretse tukajyana mu rugo arambwira ati ntacyo mfana namwe amaze kubimbwira ubwo ho niyemeje kugenda ku manywa kuko nari namaze kumenya ko inkotanyi ziri aho hafi nazamutse uwo muhanda wa Karembure ngira ngo ngere ku rwibutso ngere hariya hashyinguye mibiri y'abacu numvaga wenda nshobora guhura n'izo nkotanyi narazamutse ngeze nko muri metero nka 500 mbura nka metero 500 mbona umuntu nkabona umuntu wambaye imyenda ya gisirikare ariko simbona neza ko ari inkotanyi cyangwa ari umusirikare wo kwa Habyarimana uko nagendaga mwegera niko nabonye ko ari inkotanyi kuko inkotanyi nari nzi imyenda bambara nari mbazi ndagenda nakomeza ndamwegera arambwira ati ijambo rya mbere yambwiye arambwira ati humura ntimugipfuye tese hari abandi usize inyuma ndavuga nta bandi n'uwo twari kumwe uwo twari kumwe twari twihisha hafi baramwishe n'umwana we arambwira ati humura ntimugipfuye ati ndabona wowe ugifite akabaraga ihangane ugende uranyura nari ntaragera hariya hari imirambo turanyura ahantu hari imirambo myinshi ndamubwira ntaho niho narindi ati ukomeze umuhanda wose ujya ku irebero
urahura n'abandi bagenda bagufasha ati nange reka nkombeze nshakishe abandi baba bafite ibibazo nk'ibyawe ndamubwira nti murakoze ngo naragiye nkomeza umuhanda nyura kuri ya mirambo mu by'ukuri nahanyuze bimeze nabi mirambo yaratangiye kubyimba nirinda kureba uruhande narundimo nagendaga mbese nashaka kureba abahari ndagenda nyura muri wa muhanda ujya ku irebero ngenda mpura n'abandi hari nk'umuntu twari duturanye Kicukiro centre twarahuye ariko muhura baramukubise nta mpongano mu by'ukuri wabonaga yarataye ubwenge naramusubuje nkabona ntanyikirije ariko agenda atitanyaga amasasu arimo aravuga ubona yaragize ikibazo gikomeye kirenze cyanjye twarazamutse tugenda duhura n'inkotanyi abakomeretse bikomeye babatwara ku nzugi turagenda tugera ku irebero ngeze ku irebero nakiriwe umuntu wanyakiriye bwa mbere bahise banjyana ahantu bampa icyayi mu by'ukuri icyo cyayi sindakinywa ku isi numvise ari icyayi kiryoshye urumva nari umuntu ukeneye isukari mu mubiri numvise mbese ngaruye ubuzima ndagenda mpura baranjyana banjyana aho abandi bari ngira amahirwe mpasanga abana nari nzi bo bari batuye Kicukiro harimo mubyara wanjye umwe ariwe warokotse w'uwo marume harimo n'abandi baturanyi bakwitonda ba bebe wo kwa Rwagisha n'abandi abona nahuriye nabo ku irebero abo bose mvuze bari bakomeretse nabo bamwe ariko nibwo twatangiye kuvurwa mu bushobozi buke bwari buhari batwitayeho bishoboka ariko murabizi icyo gihe twari tukiri mu masasu ndashimira inkotanyi icyo gihe hari abatwitangiye bamwe baranahagwa kuko byari bikomeye mu by'ukuri byabaye na ngombwa ko tuza kuhava batujyana CND abandi bajya hafi aho ngaho ya CND ku Gishushu abariho batuvurira mu buvuzi bwari buhari nyine murabyumva bwari ubuvuzi bw'ibanze ibisebe byari byaramaze kubura ariko nsubiye gato uburyo twavuye ku irebero nabyo ni Imana yabayoboye ntabwo ari ku bw'imbaraga z'abantu badushyize mu modoka y'Idayihatsu ndibuka ko harimo n'umusaza wari wakomeretse cyane ngira ngo dushobora kuba twarageze na CND yamaze kwitaba Imana kuko yarakomeretse cyane imodoka igenda yiceka sinzi iherezo ry'uwo muntu ariko mu by'ukuri abantu bakuze n'abana n'abagore bari bafite ibibazo by'umwihariko twaramanutse ngira ngo twanyuze kuri APAPE tunyura Rwanda Exis ari nijoro mutekereza imodoka yagendaga ngira ngo n'amatara ntiyakaga inkota abasirikare ku mpande barwana n'abaturwanya tugera ku irebero tugera hafi ya CND aho twarahabaye batangira kuvuga ati mucukuri abakiri bafite imbaraga bacukura indaki murumva byo ko byari ikibazo twaje rero kuhava twahavuye bahatuvanye urumva twebwe twari tukirwaye abari barwaye barabatwaye n'imodoka babajyana ibyumba niho twabaye twashyikiye kwa muganga turwarira kwa muganga turwara nta muntu nta muvandimwe ntaki ariko abari bararokotse batwitaye mu buryo bushoboka ndabashimira twaraharwariye basa nka njyewe nabaye nk'uworohe gake kwari ukoroherwa gake kuko nari ngifite menshi mu kaguru aho bandashe hari haranze gukira ariko basa nkaho hari ahandi bagushyiraga hasa nkaho hari abatarembye cyane nanjye nari muri abo ngabo hanyuma turaharwarira batwitaho mu buryo bwose bushoboka ubwo
jenoside yarangiraga tugaruka turatahuka baradutahana nge natashye nkirwaye ntazi naho ntashye kuko nta muvandimwe wundi nari mfite uretse uwo mubyara wanjye nawe narutaga turara sonatibe twaraye sonatibe uwo muvandimwe wanjye yagize umugisha we abona undi muvandimwe wo kwa mama we aramutwara njyewe ubwo byabaye ngombwa ko nkomezanya n'umusaza ntibuka izina wari utuye hafi ya Kicukiro we yarakodeshaga yasubiye mu nzu yakodeshaga kuko uwo yakodeshaga yari inzu y'umuntu utarahigwaga njyewe rero baramperekeje ariko nibazaho ngiye kuba bikanshobera nibaza niba njya kubana n'uwo musaza narabitekerezaga ku mutima ariko Imana ni nziza naje kubona guhura n'umukecuru nshimira cyane mama Zawadi wari uturanye no kwa marume wundi witwa nawe witabye Imana muri Jenoside witwa Alphonse Nduwayezu uwo mukecuru wari baturanye yaranyakiriye niwe wampaye urukundo rwa mbere aranyakira ampoza amarira yose hanyuma turabana nyuma tugenda duhura abana bo mu muryango bari barasigaye mu miryango yacu migari turihuza turi kubera ko inzu ya marume yari yarasigaye niyo twabanyemo ariko nkashimira abantu bose bateretse urukundo turaho ngaho babwije ukuri nta kibazo twigeze tugira batweretse urukundo ntabwo twigeze twicwa n'inzara kugeza uyu munsi sinigeze nicwa n'inzara n'umunsi n'umwe kandi njye nibaza uko nzabaho ariko nashimye Imana mu gushima rero ndashimira abantu bose batumye mbuwondi w'uyu munsi ndashimira by'umwihariko nshimira Imana nshimira Perezida wa Repubulika witanze mu buryo bushoboka akava aho yari ari muri Amerika akaza ufatanya n'abandi kugira ngo barengere abari bari mu kaga turamushimira by'umwihariko byo mushima ni byinshi ndashimira Inkotanyi bakoze byinshi byiza ngira ngo ibikorwa birivugira iyo mbonye aho twavuye nkabona naho turi numva ari igitangaza cy'Imana kubw'ibyo rero ndabashimira mwese basaba kugira ngo ibikorwa byagezweho by'umwihariko urubyiruko tubisigasire duharanire ko bitazongera muri rusange ndabashimira bose nifuza kugira ngo tuzakomeza dushyigikire perezida wacu n'umubyeyi mwiza n'umubyeyi ureberera buri wese arebera imfubyi akarebera abapfakazi akarebera abatagira kirengera ndabifuriza kugira ngo niba mubibona nk'uko nanjye mbibona tuzamushyigikire muri gahunda iri imbere ntabwo ndimo nkora kampanye yo kumwamamaza ariko ibikorwa bye birivugira murakoze yes, reka nongere mbifurize gukomeza gukomera mwese mukurikirana ibiganiro bya The Dynamic Show nizere ko mumeze neza cyane mbifurize gukomera cyane mu gihe twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 nago byoroshye ariko nanone biroroshye kubera ko dufite igihugu cyacu kizima igihugu cyubakitswe igihugu kimeze neza ariko by'umwihariko ndi kumwe n'ubundi n'abageze mu ruhare nanone kubaka igihugu cyacu haba mu buryo bw'imbaraga haba mu buryo bw'ubuhanzi ndetse no gusana imitima y'abagizwe ingaruka na Jenoside yakorewe Abatutsi 94 ndi kumwe na Sende yes komera nawe komera ndihanganisha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi aha ngaho nsanze Kicukiro mu murenge wa Kicukiro ndetse hari n'amateka ahari umuryango mpuzamahanga ugatererana Abatutsi bari bahungiye hano muri leta nk'uko wabyumvishe mu buhamya bw'uwari uri muri leta hano rero ndihanganisha abarokotse ba hano mu murenge wa Kicukiro ndetse nshimira n'Inkotanyi z'abarokoye nk'uko byatanzwe mu buhamya bw'uyu mu mama
watanze ubuhamya uyu munsi kwibuka ku nshuro ya 30 hano mu murenge wa Kicukiro. Kwibuka ku nshuro ya 30 kuri Senderi bivuze iki, dore ko na uri mu bantu bageze uruhare kugira ngo uyu munsi abahume ku mwuka tube turimo, nubwo n'Imana yabibafashijemo. Kwibuka ku nshuro ya 30 bivuze iki kuri wowe wagize noneho uruhare mu kuba kwibuka ku nshuro ya 30? Cyambere no gushima ubutwari bwa RPF inkotanyi zabohoye igihugu, ubu ngubu urubyiruko rukaba rutekanye, abari bato barakuze ndetse n'abari kuvuka bari gukurira mu biganza byiza by'igihugu cyiza. Cyo gushimira umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida Paul Kagame wagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo uyu munsi n'abanyarwanda muri rusange habe hari n'iyi gahunda yo kwibuka ubwayo, kwibuka ubwabyo kugira ngo aya mateka adasibangana. So rero icyambere no gushima kandi n'urubyiruko mu by'ukuri rukagendera mu itorero uko ryigisha urubyiruko uko bagenda basoza amashuri uko baca mu itorero. Iyo waciye mu itorero ntawe ukubwira ngo ugoreka amateka, iyo ushatse kuyagoreka ntabwo bivamo, ahubwo uyobora uyagoretse. So yewe kwibuka k'uyu mwaka ku nshuro ya 30 ni uguhumuriza abarokotse ngo bahumure igihugu cy'abarokoye, cyangwa se ababarokoye barabakunda, ababarokoye ntacyo batakoze ngo babeho neza. N'uyu munsi ntaho bagiye rero bahumure barahari, barahari. Senderi, hari umuntu wakwibaza ati Senderi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 we byari bimeze gute ku ruhare rwe, we byari bimeze bite mu gahe gato? Mu gahe gato nuko natwe kuri Jenoside yakoze ku Banyarwanda Abatutsi natwe yadukozeho. Yego. Nk'aho twavukaga mu karere ka Kirehe mu murenge wa Nyarubuye, ndetse n'igice cy'imigongo ni igice kinini, Gisaka cy'imigongo, Gisaka cy'Igihunya n'icy'imirenge ni igice kigari cyane, ubu kirimo akarere ka Ngoma, Bugesera na Kirehe ndetse n'agapande ka Kayonza. Aho hari imiryango yacu migari, wakongera no ku miryango cyangwa se y'inshuti nk'izi ngizi tuba twaje gutabara dufata mu mugongo bo mu karere ka Kicukiro. Muri make natwe turi mu bo Jenoside yagezeho mu buryo bw'imiryango ayishyinguye, ariko ku buryo twibuka twifatanya n'abandi tuza akababaro kuwacitse ku icumu ko natwe byatugezeho. Rero muri make numva ruko nakubwira. Hari abantu rero bumva uhemba izi ndirimbo, hari n'abantu bavuga ati ariko se Senderi ko bavuga ko ari mu bantu babohoye igihugu, ni iyihe mpamvu noneho nyamukuru kuri wowe ikibazo cyo kumva ko wakwinjira mu ngabo z'inkotanyi kugira ngo nawe ujye gufatanya nabo kurwanira igihugu ndetse n'amahoro n'ituze mu rwababyaye, byaje gute? Byaje ku myaka ingahe ya Senderi? Icya mbere ni amateka. Yego. Inkotanyi zadusanze mu gice cy'iwacu natwe dufatanya nazo kugira ngo tubohore igihugu muri 1994, hanyuma dukomeza dufatanya n'igihugu n'inkotanyi kugeza igihe zibohoreye igihugu. Rero nibyo ndirimba, ni ibintu nagiye mbona mu bice bitandukanye. Wabonye n'amaso? N'amaso, wasangaga mu bice bimwe na bimwe abantu bishwe n'interahamwe n'abasirikare bo kwa Habyarimana, ku buryo abayobozi bacu bagendaga barokora abarokotse uyu munsi mubona benshi bo mu gice cy'igihugu cyose. So rero ntekereza ko ibyo ndirimba mbizi cyangwa se nabibonye, kuko ndi umwe mu bahamya bahamya ko ibyo ndirimba ni ibyo ndirimba nabonye, ntaga nibyo ndirimba. Uririmba ibikuva wabonye? Nabonye n'amaso yanjye. Byabaye rero ubwo mfite imyaka 17 16 17 17 nawe ibaze ufite imyaka 17 ugatangira gufatanya n'abandi kwinjira mu gisirikare. Yes, muri ba Kadogo. Yes, tukaba tumeze fresh, twaragize amahirwe yo kurira mu biganza byiza bifite igihugu cy'inkotanyi. Uyu munsi turiho kandi tugafasha n'abandi mu buryo bwo kuriri bw'indirimbo zihumuriza imitima y'abarokotse cyangwa se n'abakoze iyo Jenoside, bakabona ko bakoze amahano ndengakamere. Uyu munsi noneho iyo wicaye, iyo uri gutembera mu mujyi wa Kigali, iyo uri kujya mu karere uvukamo, iyo uri kujya mu ntara uvukamo, iyo uri kujya mu mirenge igitandukanye y'igihugu cyacu, ureba ibyo warwaniye uyu munsi
bihari ejo bundi muri bikare n'ababa bacanyemo itara rigaragaza urumuri iyo ibi bintu mubibonye nkamwe mwabaye ku rugamba rwo kubohora igihugu nk'abantu mwahagaritse genocide yakora abatutsi 94 mu mitima yanyu muba mumeze muti uba wumva umeze ute wowe ubwawe nka Senderi umusanzu muto twatanze numva ngenda mu gihugu natanze ho umusanzu iyo ndi Kigali nyizi 94 iyo ndi Kigali nyizi mu bihe by'umwijima uko rero RPF yagiye yubaka igihugu ikakigira cyiza ikakigira igihugu cy'ubumwe bw'abanyarwanda igihugu kirimo imbabazi zidasanzwe handi hose wabona ku isi so rero numva tuyowe n'umugaba wacu cyangwa se n'umukuru w'igihugu nyakuba perezida Paul Kagame nshimira Imana kuba yaraduhaye perezida mwiza perezida ukunda abanyarwanda perezida umva abanyarwanda perezida utanga amahoro ku isi utanga amahoro ku kubera igihugu utanga amahoro no kutayashaka ariko akamuha amahoro rero ni perezida ufite aho yagejeje abarokotse abari barahunze bagatahuka abasize bakoje genocide bakaba bari hano mu gihugu abarokotse akababungabunga akababundikira bakaba bameze neza riba uko abarokotse bameze barafata umwanya bakafata mikoro bakavuga urwo rubuga rwo kwibukiramo ni amahoro ni igihugu kiyobowe n'ubuyobozi bwiza rero cya mbere iyo uvuze umutekano cyangwa uvuze kuri jye numva ibyo kuba ndirimba cyangwa ngenda naho ngaho waruvuzi wacu cyangwa hano hariho hose iyo mvuze ngo twaribohoye nuko nzi ko hari abari batameze neza iyo mvuze ngo intore ntiganyishaka ibisubizo intore igomba gushaka ibisubizo kuko hari ibisubizo byari bidahari intore igomba ibyo kurinda ibyagezweho nta wabisenya ndeba kuko hari igihe byari byasenyutse mu byukuri bisenywa n'abanyarwanda nimba iyo mvuga ngo iyo twicaranye tuvugana ibyubaka u Rwanda nimba uze ngo intore intimba y'intore kuririmba kwanjye si uguhaga ahubwo ni agahinda numva ibyo ndirimba mu by'ukuri bifite hari umusanzu nanjye natanze muto cyane ariko nanjye nagize agakeregeshwa natanze ku gihugu cyacu kandi cyiza iyo mfashe mikoro ndirimba ndavuga nti aha umusanzu nanjye mu gihe byari bikomeye amahirwe twagize amahirwe yo gukurira mu buyobozi bwiza butuma noneho tubona n'umwanya wo kwisanzura nk'abahanzi iyo mwabaga muri ku rugamba mwabonaga ko ibi bizashoboka ntago ibyo byose ntabwo nshaka ko twinjiramo cyane kubera ko hari aho tuvuga tukagarukira kubera ko ibyo bivugwa n'abayobozi bacu urakoze cyane uyu munsi rero tubibona abantu benshi bapfobya genocide yakorewe abatutsi 1994 bavuga ko itabayeho bakabyitirira iyindi nyito abo ntabwo mba hano umwanya abo ngomba kubarwanya mu mbuga nkoranyambaga aho bari ndabarwanya n'uwahirahira kuza azanye ibindi bintu nabyo namurwanya kuko mfite ingufu kandi ndashoboye ndetse urubyiruko ruhari uyu munsi rurashoboye cyane kurusha noneho rwariyongereza imbaraga zariyongereye ubutumwa noneho watanga mu myaka 30 ishize nkawe nka Senderi ni imyaka myinshi ni imyaka miremire ni imyaka wabonye n'amaso yawe nk'uko uri kubivuga n'ubuhe ubutumwa natanga ku rubyiruko nuko barinda ibyagezweho icya kabiri bakajya mu itorero utarajya mu itorero akarijyamo kugira ngo atange umusanzu hatazagira uzanga mushuki agoreka amateka ku bakuru rero bafite ingengabitekerezo nabwira nti bayigumane udashaka kuyigumana mu mutima agendane nayo ariko areke kwanduza urubyiruko ikindi ayigumane ku buryo azapfana nayo imuheremo njye rero ku giti cyanjye mesaje kandi naho abarokokiye hano Kicukiro barokowe n'inkotanyi amahanga yabatereranye isi yose yabatereranye ariko barokowe nanone n'abanyarwanda bitanze baraza barabarokora rero mu by'ukuri
Kicukiro komera Kicukiro ihangane abarokotse ba Kicukiro mukomere turi kumwe kandi mwibuke mwiyubaka dukomeze dufatanye kandi dutwaze gitwari Kicukiro komera abarokotse mukomere Sendere kangushimire reka ngushimire kandi no nkomeza kukubwira ngo komera kandi dukomerane twoba ku Rwanda ruzira amacakubiri ndetse bakoze cyane na jenoside bakoze cyane.